Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakureka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari igihe umuntu agera mu buriri agatangira kurota inzozi mbi pe, za zindi zimubuza amahoro, zituma ijoro rye rigenda nabi. Kwa kundi ujya kubona ukabona umuntu aje kukwica, umuntu azanye icyuma agiye kugutera, ukarota wiruka inka zikwirukankana, cyangwa se ugwa mu byobo wisanga ahantu hatari heza pe. Hari igihe kigera umuntu akarota inzozi zidafite 12, hahandi ubyuka ukaba wumva udashaka no kwibuka zimwe muri izo warose kubera ububi bwazo, ukajya kwisanga uhita ukubitana n'abadayimoni b'abagabo b'ijoro cyangwa se abagore b'ijoro. Biriya bintu ni bibi cyane kandi bibaho. Iyo bimeze gutyo rero biroroshye cyane. Ikintu cya mbere, ni byiza ko umuntu aryama yasinze nyaboneka. Nyine tuba turushye, nibyo birumvikana, ariko nyamuno umunsi uturuhije ni uyu nguyu nyine tuba twabonye uwo munsi. Ntitubizi neza niba iryo joro tugiye kuryama tukaribubyuke turi bazima. Nyaboneka tujye tugerageza kubw'umuruho turuha, kubw'umunaniro tunaniwe, twe gusenga. Ijoro ribamo ibintu byinshi. Ibyo twumva cyangwa se wenda ibyo tubona mu nzozi ni nk'agatonyanga mu nyanja, mu kirere cy'umwuka cyangwa se mu isi y'umwuka. Haba hakemuwemo ibibazo byinshi cyane. Hari abantu barara bahagaze ku bwawe, ku bw'uko waramutse, ku bw'uko ugiye kuryama, bavuga bati iri joro ntarirenze. Satani agahaguruka neza neza, ariko mu gitondo ku bw'amahirwe, ku bw'umugisha w'Imana, ku bw'ubwiza bw'Imana, tukabyuka duhumeka umwuka w'abazima. Nubwo twarara turota tugwa mu byobo, ariko kandi twibuke gufata akanya twiragize Imana. Nyine hari ubwo usanga rimwe na rimwe, kubera ko iminsi tumaze wenda turayizi, imyaka tumaze, noneho tukajya kuryama ari nk'aho tubizi neza ko byanze bikunze, dufite indi myaka myinshi cyane. Kandi burya naje gusanga umunsi w'umuntu cyangwa se uburame bw'umuntu, iminsi y'umuntu, kubaho k'umuntu n'uwo munsi. Biragoye kuvuga ngo nzamara iyi myaka. Inshuti zanjye, rira ni ibanga ry'Imana. Niba bimeze gutyo rero, fata ikibiriti, iki ngiki ducanisha turasaho imyambi, ugishyire munsi y'umusego wawe, ugende wiryamire, urebe ukuntu bigenda. Muzambwira nimukoresha aka kantu. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.